Yesu nashimwe cyane mwene data nshuti y'umusaraba reka nongere dusangire ijambo ry'Imana mbabarire ntuze kuba umunebwe nubona akanya usome muri Zaburi muri Yesaya 43:4 Yesaya 43:4 urasoma ijambo rikomeye nabonye ahantu havuze ngo hatubuza kwiganyira hatubwira ati rwose ntimuziganyire maze iminsi mbitekerezaho hari umuntu musaza tumaze iminsi tuganira umuntu mukuru noneho nyine yari umuntu wihaye ko umuntu agenda akura agenda buri imbaraga zo gukora noneho ugasanga abasaza bakunda kwiganyira n'abakecuru ugasanga ariganyiriye kura ko imbaraga zitagihari uretse umwuka w'Imana umufasha kunezerwa ariko ubundi agenda buri byiringiro agatangira yumva yegereye urupfu kandi ugasanga atanishimiye gutaha n'abantu bake muri iyi si bagira ku myaka yo gusaza agasanga umuntu yakubyaye abana arakurangiza imyaka runaka ugasanga ari umuntu w'umurokore we ugasanga ndashyijya no mu rusengero kubera ko nyine yananiwe ariko umva nkubwira ikintu amaze kumenya Imana yo Imana yacu Imana yaduhamagaye muri Yesaya 43:4 haravuga ngo nzaguheka imvi zizaburenze nkiguhetse ni njye Uwiteka uzaheka kandi njye Uwiteka kugukiza kandi nzajya nkuramiza uko kwanjye kw'iburyo iri jambo ni ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana iyo ryizeye niko rimera ariko iyo urebye ukuntu abantu batekereza bikura ku mugongo nagiye mbona abana barira nyina akamuheka umwana akagaragura amaguru akavuza induru mbese ugasanga nzi umwana utaje kujyana mu mugongo hari umwana abonye akarira agatera imigeri akagira gute nuko ukabona n'umugongo yaze kukwirwaho bakamushyira hasi kubera amarira dufite abantu bameze batyo rero barira bakaganya bagataka ku buryo utakwibaza niba baregeza banamenya Imana waruzi ko buri ikimenyetso cy'uko Imana iri muri wowe ari amahoro ugira umurembyi yavuze ngo amahoro yese abantu be ntagira akagero ntarondoreka ikimenyetso cy'uko Imana iri muri wowe nawe uri muri yo kandi Yesu yaravuze ngo nimuba muri nge urumva no kuba muri Yesu imbere nanjye nkaba muri mwe ariko ibi bintu babyumva ute wowe uri muri Yesu nawe ari muri wowe umurimo nabakurimo urumva iyo bintu kunimeze umurimo nabakurimo ngo musabe cyo mushaka cyose muzagihabwa ni amagambo yanjye naguma muri mwe nimuva amagambo yanjye aguma muri mwe ngo musabe cyo mushaka cyose muzagihabwa Savuje hose kwa ruo kwizerwa Kuna wangi njie wakozwe nisoni Kuna hini shuti meze na Yesu Iwe jiri jiro idakozi soni Ikibazo kidukomerera muri ubuzima n'uburyo tubana n'Imana kwebwe Imana twayifashe nk'umuterankunga muterankunga ni umuntu uza akaguha utuntu ukeneye nawe ukamuryoshya ryoshya akaguha utuntu ukadutwara ntago Imana ari muterankunga kuko inkunga zirashira Imana ni umubyeyi wawe ariko ntago ameze nka nyoko cyangwa so ahubwo agukunda urukundo utabona no kurwandika no kuruvuga muri byavuze ngo wafata inyanja zikaba wino byatse kaba impapuro abese bose bagashyiraho ibyo batekereza ku Mana ibyo yabakoreye ngo ntago byakwirwaho Nuhama
wanje bisenga bari kure yewe mutima uzamirizwe n'Uwiteka indagira nkubwire uzajya umva uvuza amahoro tukabyitirira imana nta mana ikubuza amahoro uzi impamvu amahoro umuntu ayabura kubera ibintu ikintu kimwe biravuga ngo nta mahoro umunyabyaha ni kubiteka avuga amahoro uyabuzwa n'icyaha niba nta cyaha ufite amahoro uyabuzwa nande noneho icya kabiri kibuza umuntu amahoro ni ukutizera iyo umuntu atizera nubwo imana yaba yaramukoreye ibingana n'iki abirenga hejuru yamara kubirenga hejuru ugasanga agiye kuramya satani niyo mpamvu rero ijambo ritukomeza riti nzaheka ni ukuri nzajya nguheka nzajya nkuremeza ukuboko kwanjye mba nkubwire rero guma ku mugongo w'imana reka kwivanaho ni gute umuntu aguma ku mugongo w'imana rero ni uburyo wizera imana ukanabihamya ni ukuri umbabarire uzabikore uzahamye ko imana ni nziza ubivuge nta kiraguha uyivuge ibyo usengera utarabibona ubivuge gusa niba nakubaza bati bitewe gute mfite imana niba ufite n'ingorane n'akaga n'amakuba n'amakuru ari imbere yawe n'imanza n'ibyayi utiteye ku buremere bwabyo wowe uzajya uvuga ati ariko mfite imana uvuge uti Uwiteka ni umutabazi wanjye umubabwire uyubwire abana bawubwire umutware wabwire abavandimwe wabwire ko ufite imana kitazagutabara si ngombwa ko babiguhanurira ijambo ry'imana rirahari ryawe rikureba rikubwira ngo niba ntacyo umutima ukurega imbere y'imana wemereye kuyihamya no kuvuga n'igitagutumye kubera ko iyo umuntu afite papa w'ukomeye aramwirata uzajye wirata yesu imana iguha umugisha mu izina rya yesu kristo amen Because it's on me.